abasomyi bacu bomfasha mbere ntaravuga zaburi yanje ni yanje 116 umurongo wa mbere ndumva numvishije mama Dina hari azasoma neza nawe nkamfasha zaburi 116 akadusoma zaburi 116 yego umurongo wa mbere ya yes aravuze ngo nkundira Uwiteka kuko yumvise ijwi ryanje no kwinginga kwanje naho akomeza yes kuko yantegeye ugutwi nicyo gituma nzaje mwambaza kiriho ngo izurupfu zantaye hagati uburibwe bw'ikuzimu bwarafashe ngira ibyago n'umubabaro maze nambaza izina ry'Uwiteka nti Uwiteka ndakwinginze kiza ubugingo bwanje amen komeze aleluya amen iyi ni zaburi yanje ndangendana igihe kirekire no nishaye mpagaze ndyamye aho ndi hose nta munsi ubaho uryo worenga izaburi ntayisoma cyangwa itandika yego natambutse reka mbanze mbibwire amazina yanje banyita Nyirarwaka Esteri ubundi nkaba umukobwa w'abagabika nkaba umugore w'abatwari bita umutware yitwa Gakunzi Ezekiyeli ubundi twari dutuye ahantu data yari atuye ibubemba ahantu mu bibogobogo kuri Nyagisozi nawe twebwe twari dutuye ahantu muri Plene haruguru yo kubwegera ahantu bazabita Inyabihanga aho niho twatuye igihe kirekire natangiye ubuhamya yego ko turumva ya nuko zo kwivuga nabirangije ndagira ngo nuko nzakuhava muri mirongo cyenda muri 89 wimukira ahantu muri byura hari mu kwezi kwa cyenda ubwo nari mfite inda y'umwana wa kane nari mfite abana batatu b'abahungu n'umukobwa ubwo ntwite inda ya kane twimuka mu kwezi kwa cyenda muri 89 iminsi 27 twimukira ahantu tuva muri Plene njyewe n'umugabo n'abana banje twimukira muri byu ahitwa muri byura nzamwumva nuko ndi umuntu muzima ariko ubundi aho ngaho twabaga twari tubayeho turi abantu baza basenga Imana cyane twagiraga icyumba cy'amasengesho mbese ari nje ukiyoboye na pasiteri undi mugabo witabye Imana pasiteri Muzuzi Zaburoni nimba muzamwumva yari data bukwe nuko twe tubasiga aho ngaho turimuka tuja muri byura n'umugabo turagenda
icyo gihe cyinda ya ka iri ku munsi y'umwana wa kane kora hageze tumara icyumweru kumwe ndabyara maze kubyara ubwo mu kwezi kwa cenda wakirangira ndabyara maze kubyara urahawa tukira abashyitsi mbese tuwasembereye nuko bukeye mu bukeye bwaho tubamara ukwezi kwa mbere ukwezi kwa cumi kwa cumi na kumwe uturuhinja n'abana bane yego nuko habaye mu kwezi kwa cumi n'abiri ku minsi itanu hari mu mugoroba gutya ndagenda naho tukihagera haza umugabo umwe w'abanyabyinshi ansanga aho mu nzu n'umugabo aratubwira ngo ngo we yaryamye ngo aryamye ngo imana ngo ararota inzozi amaze kurota inzozi ngo abona umuntu ngo araza aramubwira ngo aze atubwire ngo muri twebwe twembi ngo umwe ajyanywe n'agashururu ngo kandi dusenge cyane nuko turasenga twari tutaramenya abantu baho tukiri abashyitsi mbese nuko turasenga tugira ngo bikuweho nyine birarangiye agashururu karatambutse nuko habaye umunsi mu kwezi kwa cumi na kabiri ku minsi itanu umugabo yaricaye mu nzu n'abandi n'abana n'undi mushyitsi wari urimo ndababwira ngo ngiye gutora inkwi aho muri zura ni ahantu haba ibiti bimeze nk'urwako uzi ubyinjiramo ukabona niko birabonerana mbese niko ku musozi nuko ninjira aho mbasigiye umwana yari aryamye ako gahinja n'abandi batoya ndagenda ngeze aho ngaho muri urwo rwako ngiye gutema inkwi narahageze ndapfukama ndasenga ibisanzwe nyine ku buryo byari bimenyerewe kuko ntacyo umuntu yazaga abanza gukora utabanje gusenga yego yego amaze gusenga ndahaguruka ndambika umugozi ntoragura inkwi amashami y'ibiti yagiye ahanuka n'umupanga nari mfite nuko noneho ndangije gutora inkwi mbona kandi gati gatoya gahagaze ndagenda gatemye n'umupanga burya mpaye ngatema irindi shami rivuduka ku kindi giti kagiye kugwa yikubita ku kuguru kwanje ku murundi kuracika kuvaho yesu mwami ukuguru kuracika kuvaho umaze kuvaho ntekereza icyo nkora ndakibura bene aha mu murundi haba amagufwa abiri ya mashika yose avaho hasiga ikirenge kije ukwacyo umurundi nawe uje ukwawo noneho bimaze gucika ngerageza kuvuga ngo reka nzane mpambire n'urupande bene urugo kwifubika birananira nika hasi ndiyorosa ndaceceka nyirimana ngo mana ngaho ga wakira ubugingo bwanjye mama yajawe nuko mbaho ngaho ndi njenyine nta wundi muntu igihe kitari kirekire
mbona numva umwungeri yamirije inka hirya yanje no yamirije inka mpaye mbona amaraso ahaye apfukumuka nka kujya kwa robine nta kindi mfite cyo gukora kuko hari ahantu hagashuri amaraso agapfukumuka umuvu umaze kwika muremure no hahantu ndahaba ndahamagara ntese uwo mwungeri ninde numva ntahaye ijwi ryanje ndaceceka agira umwanya mbona inka ziraje zinseruka ngo zinseruke zirahunga zibonye amaraso no mpamagaye ntese uwo mwungeri ninde mbona haserutseho undi mugabo w'abasinzira ngo anseruke abone uko aho ndyamye arirukana wakampunga noneho ndamubwira ntihangane ureke kumpunga ugende uze guhamagaraho mu rugo bampeze ahubwo amazi yo kunywa anzanira amazi yo kunywa nuko arirukanka aragenda arambwira ngo ntansiga ngo arasanga birangiye ndamubwira nti ntakundi wowe wihangane genda uze kubwiraho mu rugo banzanemazi yo kunywa nusaka birangiye nta kibazo kuko naramubwiye ntumbabarire ubabwire baze mubwire uko ababwira kumbabarira birarangira ariruka aragenda aza guhamagara mu rugo nuko bazana umupando baraza barandengeza banjana mu rugo nyuma yabwo bibwe buba bwinshi ndaraho uwo munsi imodoka iraboneka injani karemi imodoka zakundaga kubura ariko uwo munsi haboneka imodoka ivuye kare ihaje karemi iranjana ndi umuntu umeze nabi cyane ngeze aho ngaho ikaremi banjana ku bitaro bya generale niho bampitije bahangejeje ibyo bitaro baragira babona ukuguru kwacitse barambwira ngo reka bagukureho ndababwira ngo ya ntimukureho ikirenge nubwo cyavuyeho ntabwo ntandukana n'ukuguru barabireka baradoda burya badoda batateranyije amagufwa bamare kudoda basiga ahantu h'igisebe cyari kinini abaganga bazaza bavura aho nyuma yabwo abantu bari aho b'abagabo baravuga ngo hari ahandi hakunya aho nyine karemi ngo hari umuntu w'umubembe uzawunga amagufwa bankura muri za bitaro banjana kuri uwo mubembe wungaga amagufwa nuko uwo mubembe bangejeje arababwira ngo we nta kindi azavurira ngo azavurira inkoko aramubwira ngo icyo ni ikintu gite woya ngo bamuheze inkoko zitanu gusa batumira muri byuri inkoko zitanu barazimuzanira bamaze kumuzimuzanira mbaye aho bafata muganga uzaza uvura igisebe none uwo mubembe nawe ngo akazayunga amagufwa uko yazaga yunga amagufwa yazaga agenda agakora mu ivu ryo mu mbabura akaza akarivuguta yamara kurivuguta akarisiga ku murundi bene ahangaha hari umurundi aho igufwa ryacikiye nyine amagufwa yavuyeho yamara kubikora guhera aho ngaho aho mu kirenge cyacitse ukageza mu itako hakirukamo n'ibintu bimeze nk'intozi
intozi zikiruka zika ngahwera nkanywa amazi agashira bavuza induru ishuwa kikandenga abantu ba abantu bakarara bahagaze mu nzu bugaca nuko yabikora gutyo iminsi itatu igashira iminsi itatu igashira agasubira akaza agakora muri ryavu agasubira akara insigo yari insiga za ntozi kandi zikinuka mwami yesu mba muri urwo rugamba amezi ane arashira ariko reka nsubire inyuma ho gatoya umunsi mpagera uwo mubembe yari yegeranye n'ahantu habaga ishuri rya bibiliya ngo ni kwa Hegimayi habaga abanyeshuri benshi abagabo bazaga biga ishuri rya bibiliya bitora buri mugoroba bakaza kunsengera bakaza kunsengera uko barangije amasomo noneho muri uwo mugoroba mpagera baza kunsengera mureke mbabwire imana nabonye imana ifatika uzuvuga imana yawe aho wahuye nayo imana utumvanye abantu imana ishimwe noneho baraza baransengera muri uwo mugoroba ngo bamare kunsengera barambwira ngo wumve uko imana ivuze ndababwira ngo ngaho nimumbwire barambwira ngo imana iratubwiye ngo gupfa ko ngo nta gupfa ngo nta guhaye upfa ngo uracyafite gukora imirimo myinshi ngo kandi ngo imana iratubwiye ngo nubwo uku kuguru kwavuyeho ngo nta munsi n'umwe uzarwara kanseri imana ishimwe ngo nta munsi n'umwe hazinjiramo tatanusi amen ndabahindukirana bari abagabo bahe basenga ndababwira ngo muvuze gute ntimusubire muri ayo magambo bayasubiramo barambwira ngo imana yatubwiye ngo ntayazinjiramo tatanusi ngo kandi nta munsi n'umwe uzarwara kanseri imana ishimwe ndababwira ngo nimo mfata agakaramu ndandika mu gakarine kanje ndababwira ngo ubwo imana ivuze nta kindi nza numva kunda ijwi ryayo cyane amen nuko mbaho ngaho wa mubembe akaza akamvura akansiga ryavu nyuma y'iminsi itatu nyuma y'iminsi itatu agasubira kongera akagaruka agasubira za ntozi zikandya akazana muganga nawe akazana iwe mabande nawe akoza igisebe nuko mbayeho amezi ane arashira ndyamye aho ngaho n'abazabaza kunsengera nabo barakomeje umuhate wo kuzabaza kunsengera yego ngo mare mbayeho amezi ane ashize kwa kuguru gutangira gukomera gutangira ku ntangira kugushinga bukeya ntanishimwe ntangiye kugushinga bukeya nizera ko gukiza nuko bukeya umunsi umwe nishaye kwa kuguru kandi kwama gusubira kwaturitse nka kujya ku ipine y'imodoka mwami yesu wama guturika amagufwa yose arasohoka burya atarateranyije aja hanze amaze kuja hanze wa mubembe ngo aze aratubwira ngo ntabwo akimvuye ngo we ntabwo akimvuye ngo bene ibyo ngibyo
ngo mubazavura ngo yaratarabona undi umuntu muzima ngo agusubira guturika ukuguru ngo amagufa akamena uruhu nuko noneho abari bandwaje dufata umwanzuro wo gusubira kuja muri bato tukatisha amatike tuba tuje Burundi nuko umunsi twagera kwa turi mu ibato niwo munsi batubwiye ngo dadaye yapfuye yo icyo gihe cya dadaye yego yego abakuru baraha bazibuka abantu bakiri batoya bo icyo gihe bari bakiri bato ntibazimenye ariko abantu bakuru barabyibuka niko ntekereza turabyibutse kabisa ye nuko uwo munsi mpurira nabo kwa data bukwe ibuvira baje kuntega banjana ahandi hantu hitwa i Remera ngeze aho hantu i Remera hari umuzungu w'umunyakoreya ngo waza ubagije amagufwa nuko ndagenda mbaho ngeze ku bitaro by'aho i Remera ndahaba wa muzungu ngo ambone arambwira ngo nta kibazo azambaga nuko habaye umunsi umwe aranyinjiza nyine barantegura ninjira muri sare y'ibagiro arambaga asa naho kurya amagufwa aba ku musozi imyongo ikameneka aruma akazayuma ayakuramo ayacamo arasubira ayasubizamo aravuga ngo ukuguru ni gukira ngo nzaza ngendesha amano nuko amaze kumbaga ashyiraho ngaho yambaze nk'umunsi wose mu buryo navuyemo nko mu masaa atanu ninjiye mu gitondo saa mbiri nuko ashyiraho ngaho azana sima arahoma kugira ngo bafate ya magufwa areke kujegajega amagufwa azana sima homaho guhera mu kibero kugeza bene kumano nyine ubwo buno bwari bwasigaye ashyiraho sima amaze gushyiraho sima bandekeraho ngaho aguma kubwira abandwajire ngo bikurikiranye n'ukuntu yambaze ngo hatagize ikindi gihinduka ngo nzakira ya nuko bukeye ndaraho ndahirirwa bukeye kwa kuguru kurabyimba kwa yasima nayo yame kubyimbisha burakeye baje kureba basanga amaraso akamamena isima yamehinduka amaraso gusa wa mudogiteri aje araza azana umukasi arabikata kandi abikuyeho burya bikuyeho zama bijana n'uruhu n'inyama na za nyama zose zivaho birarangira amagufwa asigara ku musozi bari barazanye ikintu cy'ipamba barambikamo amagufwa gutya n'ikirenge cy'ukuguru kwanje ngo amare arambwira ati noneho reka ngusabe arapima ngo nindeke agushire mu ivi ngo n'ubundi nta kuguru kuriho kwaraboze kwaracitse ngo nemere agushire mu ivi ndamubwira ngo ngo Imana yaravuze wazakira ngo kandi kire ntarwaye kanseri ngo uku kuguru si wowe waguteyeho ukureke kuzakira nukuri ngo amarabwira abandwaje ngo se uyu murwayi wanyu mu mutwe ni hazima baramubwira bati ni muzima
atoya ati ukuguru kwavuyeho kurangirika kuracika none ko turamusaba ngo tugushe nubundi ntacyo ntacyo kimugoye ukuguru kwararangiye ndamubwira ngo ya ngo nubwo guhaye inyama zaboze zikavaho uku kuguru kuracake kuzakira ndamubwira ngo niko imana yavuze no ari abantu barabarambwira ngo ngaho batubwira uko imana yavuze ntimana arambwiye ngo uku kuguru kuzakira ndashaka nzakugenderaho nzabana nako turacyakora imirimo yose barambwira ngo ngo ibyo ntibyokunda ngo kuravuga ibitokunda bugacya kukabora bakaza bagakura inyama zisigaye uko guhaye guca niko guhaye kugenda kubora yasuwe nuko nabonye aho kubora ndi muzima inyozi ikavamo kandi ndi kwa muganga bari basukamo imiti mana yajewe akavamo inyozi igatondagira nukuri bakaza bakambwira ngo ese ukuguru guhaye kuvamo inyo kandi bahe basukamo imiti kandi ku munsi nazaga nkwa ibinini icumi na bibiri bakantera inshinge amasindano umunani ngo nawe kumisha uko kuguru ariko inyo zikanga zikavamo mana yo mu ijuru mbaho gutyo umwaka n'amezi abiri ryamye kuri icyo gitanda umwaka n'amezi abiri ngo bishyire kwakuru gukomeje kubora kwaranze gukira noneho wa muganga uwo mudogiteri aravuga ngo ikizatuma ngo inyama zosubira zikaza ziyongera nubwo zihaye zibora antegeka kurya amagi akanzanira amagi ngo nzenywe amagi mabisi nagira ngo ndasoma amaga azahumura nabi nkaruka bakaza nandi bati unywe nushaka kuzuruka ariko ntihazaza habura dukeya dusigare mba muri urwo rugamba rw'umubiri umwaka n'amezi abiri ngo bishire noneho mbona kwa kuguru gutangiye kugira inyama zitangira gusura nko kwiremarema kurya za nyama ziba ziremarema ariko amagufwa ari ku musozi nuko bankura baranyirukana mu bitaro ngo ntagukira nanze ko bagucamo bankura aho ngaho banjana ahandi Bukavu mu bimuga i Bukavu ushika bankubita amaso bati ngobo nta kundi no gucamo ukuguru ndababwira ntoya ntabwo nzatandukana n'uku kuguru uku kuguru ntabwo mwogucamo imana yaravuze ngo kuzakira njyewe ntegereje icyo imana yavuze nuko kwa kuguru ndakubana amagufwa aba ku musozi kugeza aho bankuye aho banjana mu rugo subira mu rugo kwa data bukwe bari bakibaho inyabihanga ndahaba inyama zitangira kwiremarema zirasubira zirengera ya magufwa bukeya ariko akaboneka n'ubundi ngo bigera aho ngaho bakamva imbago nkagenda simbiramo bene izi zo mu maha ndarwara ubwo mvuye aho mu rugo ndasubira banjana i Burundi hamaze kuboneka nk'amahoro ariya buriro akarede ndahaba naho nahamaze amezi atandatu bageze nabo bansaba guca mu kuguru ndababwira ngo ntabwo nzatandukana n'uko kuguru ndahava ndasubira numva nkumbuye abana nari ndataye uruhinja maze kugarura ubwenge
ndi nimusubize mu rugo mm muri 90 na kabiri ndasura nsubira nurira baton nsubira mu rugo muri byura mm mishike muri byura na kwa kuguru na cyagisebe mm bajana handu mu masengesho ahantu kwa bakiyana neza niho nabaga ahantu yitwa kugishiko ndahaba baransengera namaze amezi 8 mba mu nzu ya mahombe baransengera amaze kunsengera kwa kuguru kurahagarara kubona wazaga kubora inyama zikaza zitibuka zonyine zikavaho ubwo mbaho mu masengesho amezi 8 ukuguru kurahagarara kubora neza asigara igisebe kingana kinini cyane icyo gisebe cyangwa gukira ubwo hari muri 92 93 mbaho ngaho mu masengesho ndasubira nsubiraho mu rugo ngo habe muri 95 karibwa cyagisebe cyaba cyandiye nkaribwa ngahwera bakansukira amazi kanywa amazi ijerekani ry'amazi nkarinywa rigashira uburibwe burashira ngaruha mbaho mureke mbabwira imbaraga hari imbaraga z'Imana zikomeye kandi ziba hejuru kurya hejuru y'abakomeye yabita ngo barakomeye hejuru yabo hari imbaraga z'Imana amen hejuru y'abafumu n'abarozi n'abakorera imbaraga z'umwijima hari Imana ishobora byose haleluya amen nuko icyo gihe mbaho nabaye aho ngaho mu masengesho niho nakiriye kubora kuba nkuguhagarara kurashira pe maze gushira ndagaruka nsubira mu rugo maze kuba mu rugo 95 uburibwe buba bwinshi kandi nubwo nasubiye mu rugo si uko uburibwe bwari bwarashize nazaga ndirwa mu nzu ari abana ari umutware tukarara twicaye bugacya karibwa gucya ngahwera bakaza basukira amazi abandi bantu bakaza baza gusimburana ba gutyo wabe muri 95 twicaye mu nzu tubona umupapa umwe ni se wa gatako ngo ni rusheke aratwinjikana mu nzu hari mu mugoroba aratubwira ngo nje kubabwira uko Imana yambwiye Imana yambwiye ngo igihe cyanyu cyo kubaha ahantu muri kirarangiye ngo nimuhaguruke musubire mugende turamubwira ngo se tugende he muzehe Imana yambwiye ngo muhaguruke mugende ngo mugende i Rwanda turamubwira ngo niko Imana yatubwiye yakubwiye ngo niko Imana yambwiye ngo muhaguruke mugende ngo nawe gukira ko yambwiye ngo igihe mutazi ngo mugiye muzibagirwa mwaribagiwe ngo ukuguru kuzakira nuko turaceceka ngo buke Imana irasubira ituma undi muntu ngo nimuhaguruke mugende muvanga igihe cyo kuba hano kirageze turahaguruka tuvaho ngaho turagenda nibwo twahurutse i Kigali muri 95 tugeza i Kigali kuva icyo gihe batangira kumvura cyagisebe nk'igifite
cyaza gakindya no kugira cyaza gakinuka isazi zaza gazindumaho mana we ngasukamo ibiti bikanga naba nicaye mu bandi isazi zikandumaho naruha ngahunga ngahaguruka nkagenda naba nicaye mu rusengero kikanuka abandi bantu bakansiga ahantu njenyine mama yanje we mba muri ubwo buzima ngasukamo imiti hariho abaganga nk'umugabo witwa Mahuru yari yaravuze ngo we nta kindi kintu nzagukorera nanje nzakugurira imiti gusa yo kumenamo akanzanira akabido k'imiti nkamenamo ariko bikanga cyagisebe cyanga gukira ndakibana ahangaha ku murongo hariho ababizi hariho abantu ubwo baza ayo makuru yanje ni benshi barabizi nkabana barabizi nkabayivone baba muri Swede barabizi n'abantu abantu bose twabanye bazi izo nkuru nuko nambara umwenda umwenda nawambara rimwe kubera cyazaga kinuka kikarekura amaraso n'amashyira nawanika hanze maze kumesa sinzi byazaga bihunze ukwa mutima ugashira mbaho ngaho muri ubwo buzima imyaka 35 irashira nararwa ngira icyo gisebe ndakize ejo bundi ngeze hano muri mu 2017 ku itariki 20 niho icyo gisebe cyaguyeho mana ishimwe ya nuko nkibana gutyo icyo gisebe uko kuguru kumaze kubagwa inshuro 11 nabagiwe za Ruhengeri nabaye hehe nta hantu hose batamvuye nuko habaye muri 2011 nono cya gisebe kimaze kurenga cyane nibwo nagiye muri Kenya ndetse muri Kenya mu bitaro byari bihari barambwira ngo turakubaga barambaga basanga amagufwa yose yaraboze yandi bari baraciyemo yaraboze arabora avamo bayakuramo bamara kuyakuramo na za nyama kandi zari zarameze zikongera zikabora zama zibora zose zivaho ngo zimare kubora zivuyeho za nyama batangira kumbaga mukundi kuguru kuzima ukuguru kuzima bakubazeho ahantu harindwi bakura inyama batera kuri uko kundi baziteraho zikabora aje gufata inyama za kane nizo zaje gufata kuri uko kuguru ariko bashyiramo ibyuma bitatu barangije barangije kwa kuguru bateraho izindi nyama noneho zirafata zimaze gufata cya gisebe cyanga kuvaho aho ngaho narindi muri izo bitaro za Nairobi nabo bararuha babona nta bundi buryo barambwira ngo nintahe baransezerera ndagisebe ndagitahana ndakibana kugezaho banyandikiye kuvuga ngo ngo amafaranga bantanzeho ngo ni menshi ubwo ngubwo nariko mvuzwa n'abantu ba UN bantanga amafaranga 2780
barangije baranyirukana ngo namaze ikigega ngo cy'amafaranga yaba impunzi da noneho batangira kumbwira ngo uyu muntu uri mu mwirukane cyangwa mu musezerere cyangwa mu mwohereze iyo hanze bazaje kuburiza iyo hanze nuko nibwo batangiye kumbaza umuryango wanjye warukiri hari i Rwanda nyine nuko noneho batangira kumbaza umuryango wanjye mutwaraza kuza n'abana batatu bahise badukorera vuba ngo muri tugere twama ngo batazasubira gutanga amafaranga yo kumvuza nuko baraza tugeze inangaha 2016 irangira mu kwezi baje nko ku minsi 30 tugeze ahangaha uko 2017 nabo barambaga bamaze kumbaga bakuraho icyo gisebe kirakira mana ishimwe icyo gisebe kirakira kimvaho ubungubu nzangenda harimo ibyuma mu kuguru ariko icyo gisebe cy'imyaka ingana gutyo kimvaho mbona nkiri icyo cyago cyambagaho nuko uko niko Imana yankijije Imana izikora uhamya numva ahangaha kuri uyu murongo hari igihe baza bavuga uhamya nkanezerwa ukaza numva ngiye nko guturika umutima Imana ishimwe Gikundiro yigeze gutanga ubuhamya avuga ukuntu Yesu agira neza no nkaza numva n'ubu nazamusubira nkavuga ngo ariko Yesu agira neza avuga ineza ya Yesu azadukorera avuga ineza ya Yesu ukuntu aza gusanga akakugirira neza avuga ukuntu yamugiriye neza umunsi wa muntu asanga apfukamye ayasenga umuntu wazuza afite indwara aje kumurasa avuga ineza ya Yesu ukuntu bamusanze harya mu rusengero basenga yo kaza numva simbizi mana ishimwe tekereza ineza numva natangaye ndavuga ngo kubaha kuri uyu murongo mfite izo Imana yankoreye kontra ndambibwira abandi Imana ishimwe ko ntazavuga ko nakize igisebe cy'imyaka 30 Imana ishimwe irenga ni ukuri kuba kuri uyu murongo ni igitangaza aha hantu nazaga mvuga ngo nzagenda mbivuga ngo nze ngenda mbibwira mu mahanga ariko ndashima Imana kuko uyu murongo wahabaye nanjye nkaba mvuze izo Imana yankore Imana ishimwe nuko habaye ejo bundi muri 2022 satani ntabwo azagenda ntukareke gusenga uvuge ngo satani araryama satani ntazaryama ntazahwema ntahazaja iwe buri gihe amasaha yose azakora ejo bundi muri 2020 ndi hano muri Amerika twari dutuye ahantu hitwa twayikiwe ahantu muri state yitwa Virginia abariyo duhitiramo umunsi umwe mu gitondo cy'icyo cyo kuwa gatandatu duhora dusenga ari undi murongo twariko dusengeraho nuko duhora tugusengeraho numva ndarushye ndi umuntu munini cyane
kandi Yesu azangirira neza kampi ibyishimo Mana ishimwe kuva icyo gihe cyose n'iyo myaka yose ngira ibyishimo bitagira abandi bantu asanze nuko maze uwo munsi muri icyo gitondo cyo kuwa gatandatu duhora dusenga noneho ndishyara cyane ku ntebe ndaruha numva ngize ibinya twaturangije gutyo ko mu masaha aja kuba nk'arindwi ndasohoka ngo reka pe mbe gukora siporo ngo ngendagenda imbere y'inzu narasohotse gatoya imbere y'inzu mpaye ngendagenda nari nsize abana n'umubyeyi yari araho mu nzu ngo ngendagende gatoya maze siramenye uko byabaye sinanyereye sindamenya ukuntu byagenze gusa naje kumva gusa numva nikubita hasi nubamye nikubise hasi nubamye hari ahantu mu muhanda usimanze mbona nkubise umutima hasi gusa nubamye waje kubona nsanga hasi amasigara amenyane amenyo amasigara hasi maze namamfwera birarangira aho natowe na ambiranse iranjana naje kugarura ubwenge nko mu masaha atanu y'ijoro ndi mu bitaro nsanga nimwo za serumu ndavuga se ni gute byagenze n'abayenze ati ntiwazi ugenda ukikubita hasi nikubise hasi ndarwaye se atoya ni gute byagenze bambwira amakuru ubwo imana irongera inkizi iyo mpanuka imana ishimwe imana irongera ingarurira ubuzima nari nahwereye byarangiye naje kwitara hejuru abaganga babe banyuza mu byuma babe bambaza se umutwe ni muzima ndi muzima aho niki wabaye ndi ntacyo niki cyakubabaje ntacyo bambaza ibintu byinshi bababwira ngo ntacyo ariko uwo munsi nawo mbona imbaraga z'imana amen imbaraga z'imana bene data zirakomeye zirakomeye kandi ziteye ubwoba ziteye ubwoba imana muze uzifata uyikomeze wumve ko ari imana yawe yawe ugendane nayo wifata uyikomeze nuzaza kuyibwira uyibwire nk'umugabo w'umunyembaraga umugabo w'imfuko umugabo ugira neza kuko azaturirira muri iyi si ishaje yego ni ukuri sikubwo ntacyo tuba twakoze na kimwe ariko impuhwe zayo zihora kuri twe amen rero ubuhamya bwanje ni aho ngaho mbushojereje ni ukugira neza kw'imana yangiriye neza icyo gihe uwo mwana nakomeretse nzaye ubungubu afite nawe yazaye abiwe afite umukobwa w'imyaka cumi n'itanu icyo gihe imana ingirira neza ingize urupfu simvuga ngo sinzapfa ariko nzapfa ku mwanya w'imana imana izanzamura rero uwo munsi imana irongera ingarurira ubuzima mbaho n'ubu mbaho aho Virginia twabaga naje ndi hano ahandi ngo ni Ohio mu yindi siteti naje hari undi mugore wapfuye asiga abana batanu wishwe n'umutima ndavuga ngo nta kindi naje nokorera imana ngo reka ngende mfate yataye uruhinja rw'amezi atatu nk'urwo nari narataye
ndaza nda nurundi nundi mwana w'incuke w'umwaka ndaza ndagatora ndabarera n'ubu ngubu n'abantu umwe afite imyaka ine undi afite imyaka itatu ndavuga ngo ndafashe ndakore imana ngo mfashe izo mpfubyi ngo ndaje imana yangiriye neza nderera abo banje ndavuga ngo naje nditora nza gufasha izo mpfubyi amen rero ubuhamya bwanje naho mburekeye aho ngaho imana ibampera umugisha ariko nkiri aho ngaho ndashimuye umurongo iyi nibature imana yashyizeho iragahoraho asante abatekereje iki kintu data wo mu ijuru udakiranirwa azabahembe asante aha hantu hari mu kuruhura imitima amagambo turi mu kumvira aha hantu ari mu kudutunga muri uru rugendo turimo yego aya amagambo intwari z'imana ziri mu kubwira aha hantu ari mu kuturema katwubaka rero nkaba mbashimiye cyane asante mwene data umaze kutubwiriza yavuze ngo nuko ngo izibasha gukora cyane ukubwa imbaraga zidukoreramo yo mana we imana ibaho umugisha rero bene data kaba mbashimiye cyane kuko mwampaye umwanya wo gutambutsa ubuhamya akose data wo mu ijuru abagirire neza kandi azabambe mbere murakoze haleluya turagushimye turagushimye.